maze ngiye naruye uyu niwe mukire wambwiraga ngo nibigega kwe kurya imyumbati amezi abiri akarangira tukirya imyumbati ariko reba cya kiro yahaye mabuye icyo tukiryaho amezi abiri ararangira mwese cyangwa ngo bakugaburira n'urwanyije cyangwa agize rya misi ntabwo ari isiko ry'ubimenya reka ibyo byarantangaje burya igega icyo mwemerera ni kimwe araguhemba ariko nikoze ntabwo aramugana dore ubwayo wasa nayo yaho twihute tugiye kwahera nyine fure rigare murijyanye yumva bose ubwatsi bwashe tugiye kwahera ubundi ubaka akanya mukumbuye igare ejo mwarijyanye none se bose ubu hano hepfo niho mutavana umutwaro w'ubwatsi none se bose ariko abana muri yarabyaye ukaba wageze mu rugo ku mugoroba ukadutunganya tuza gatoya ubu ko mvuye pingiyi gutema mu gishanga sinagiye n'amaguru imyebeye ko nafite igare subiriza igare mu ihute ariko bose watumva kata mugende muze ndabakata gutya ko muhagarara ndabakata subiriza igare mu fashe ijyanda subiriza igare ariko ejo ubu mwari mukumbuye igare nyamara wareka tukajya ihute subiriza igare ujyane n'umuriro ntabwo mbahemba mwabaginga Mutoni bari hano mubwire mugenze mufate isuka n'akadeyi mujye ku isambu mujye gukura imyumbati nanjye ngiye gufata ibishyimbo murekeho muraza ubundi tugereke mugire vuba vuba kandi mugihe garuka muto mugihe subira mvuga cyane ngo tugiye gukura imyumbati ku isambu ahako fifi ahako mwaratese imyumbati ubu imyumbati umufunga ejo umwe mwakuye aka kanya murawumiza nose urabona turi bangahe ariko bigega mwumva ko ndi umukire mukumva ko ibyanjye mugomba kujya mubitanga uzi ko mubona benshi uzi ko tutazajya tubikura umufungo umwe ubu murawumaze imyumbati nayibaze yarine mukiri aho ngaho mukiri aho koko tuza gatoya buretse ni umugabo wera ariko manze ibi ni ibiki ibi ngibi kandi wasa warabiguze amafaranga wabiguze ngo ibyo bintu wambaye ako se ko mutagiye gukora byagenze tuza ibi ni ibiki dore ibi ngibi ni ibiki wowe wakizanga nose ko nabatumye umugabo mwiza ko nabatumye gukura imyumbati kandi imyumbati igiti kimwe mwakuye ejo ariko iyo myumbati wazayibona ejo mukuye igiti uyu munsi mukuye ikindi ejo mukuye ikindi iyo myumbati ubu mwaza subizuka mu ako se reka nkubwire madatuza waranzanye cyane njye wakuzanye nose imyumbati turya imyumbati buri munsi mereza iyo myumbati wazayibona ibi nabyo turabirangura iyo myumbati wazayibona noneho jya kutugurira igitoki cyo gutera niba hari n'ibishyimbo nimushyushye ahubwo mu rufunguzo njya muri stoke kuzanamo ibishyimbo byanashize kwashi iki mukiwe nagukubita iyi myumbati buri munsi wazayibona nakubwiye mu rufunguzo njya muri stoke kuzanamo ibishyimbo ibi ngibi umuntu bizabizamo ngo mwiki uri kuvuga iki stoke si kandi ugiye gukoramo iki kuzanamo ibishyimbo by'amateka ko mwuka byaranye we bigega nagendesha ejo bundi turi mu kwezi kwa kangahe turi mu kwezi kwa karindwi ibishyimbo ibiro 5 nabahaye mu kwezi kwa 4 tariki enye aka kanya ibiro 5 we n'abana muri ariko murya mu anjewe bindabirambi urugo ndaza sinjye uzarota muze ngo duve umuntu wundi azahora ibyumbati n'ibishimbo ariko se n'agatoki waguze basi ngo gatoki ubusa agatoki njye kandi kirakimurizana reka nkubwire ibiro 5 waduhaye amezi 5 kabashize turi abana ufite abana 8 ikiro tongeraho abakozi 2 ubwo uri kumva ukwa 4 ikiro kimwe ukwa 5 ikindi uri kumva
ukwa gatandatu ikindi ukwa karindwi iki ugashaka uvuga ngo hasigayemo ikiro kimwe mugendere icyo muteka byarashize rwose papa n'inzoga zose waranguje ko watuguriye akanyama tuzababwire bijyaga mfite imishinga myinshi uhoza uvuga ngo inyama ariko ubu ufite imyaka ninjye wakwibyariye ufite imyaka 13 saa hizi ntabwo wamara icyate 15 kuri 15 ntabwo uzi gukorera amafaranga ubu nagutangiza ukajya urya inyama wazageza imyaka 20 inyama uzi kurya so muhera mu bibiraya ukagenda ngo bakugurire inyama uraseka ukaranza kagate uraseka ariko oya mada tuze gato abanze mubwire wamenyereza inyama wewe waziriye ufite waziriye nakuzanye kubera twadufite amafaranga wamenyereza burabwana inyama bwazageza imyaka 20 butajya kuzishaka mu mabare ngo busambane babuhinya barya tuzi uyu munsi murya ibijumba fira twarabihinze murya ibijumba ku mugoroba murya ibijumba saa sita murya ibijumba ejo imyumbati hari ukuntu mba nabagize simba bahindura reka njya gukomeza nibakira ikiraro ariko mwabaye bijyaga ubu nagura indi isuka igura 4,000 iyi irakora akazi bana bose mfite ubura rutoki mutani wanjye ndamukatira reka mukwikirira 40 kuri 40 amanze ahinga bijye mumeze mutese uraho karasi amakuru se urakomeye ndi gukwikira ejo abana banjye barabyuka barimo kwikira ibyo mwicara agatebe ngaka kandi kwabijyaga muzahagarare mwitwe n'umwe rwagwa se muzanye mfite indabo 90 bagiye kunjyanira haraho uyu mugabane wepfo ucuruzi rwagwa agiye kuza kuryana kubona turabukungwagwa koko ubwo bawicaye ijambo nashaka kubwira nta kibazo uri mukazarega mbwira nta kibazo mbwira bo kubibona nyine sibye kubona ko tuje turi babi kandi ubusanzwe nazaga n'ibyeyi iri umunyeshuri ariko mwiganaga muri kaminuza bo nyine ni umusore ubona ko nakuze ubwanwa bwaje karasira mwene mama weho koko ubu urumva wakuze nakuze ndi kubyiyumva mere nta kibazo ariko inzu hano yepfo se uyifite kandi hari ikibazo narayubatse nyine nashaka kukwereka uyu mukobwa uko umubona umushere wanjye niwe fiance wanjye ndabyumva bishatse kuvuga ngo niwe mugore wanjye arabanye se simwabimbwiye ntabwo turi abana ariko arankunda kandi nanjye ndamukunda nibyo koko uyu nguyu ni umusore nashimye nawe aranshimye yitwa ndetse Simba baba Simba umuryango wacu se turabagaga bijyega hano ndi umugaga n'uyu nguyu urumva ibyanjye ariko se umukobwa ugiye kujyana arakene aramukunze nawe arankunda ndumva uyu nguyu ariwe niwe mugore wanjye kandi ubu ibi nabyo ni amafaranga ibi ni amafaranga kubishyiraho amafaranga ntizari cyubucyubusa utangiye gukora ubu sinzara wazazisiga amafaranga wazayabona gusa neza ko umugore bigaragaza umugabo ntabwo uraba umugabo rero ndi umugabo we kuko tuza ndakuruta tujye tuvugisha ukuri ndanakuba ubuze inkweto yaziguza ngahe bigera muri angahe ibyo biri gututara ibyo hari amafaranga yanjye n'ayawe arega turavukana ndabyumva ariko nose ubwo no mu rugo rwanjye uzabyuza isi dore ko ariko n'ubishe bari kukwita ibi nabyo babishiriye amafaranga rwose ni amafaranga ariko ntabwo mpenze cyane mbese oya byahenda bitahenda amafaranga agiye ku nzara ye rwose aya bapfuye ubusa gusa neza ko umugore niko bigaragaza umugabo oya ibyo ndabyumva urakoze cyane ndabyumva ariko ubundi hari ahantu amafaranga atabwo nk'aya mafaranga washizanga aya ngaya ubona aya ngaya bari kugenda ukayagura ubumashu uri kumva imbeba zamariye ibijumba ukazana nkatega imbeba nkazifata aya ubu se nkawe ubu ibi ngibi bivuze nese ubumashu none se reka tuvuga
iri kote ry'ubu ko utari urifite byo warivanye iri koti se iri koti ni naradodesheje ubu uryishyuye yambaye angahe menshi cyane angahe ubwo 25 ariko bigega navuka ariko ugereranyije n'umushahara kuva navuka si nkuruta ntabwo ndambara umwenda w'ibihumbi hejuru y'ibihumbi 7 utangiye kwambara si gutyo mubabajura oya reka nkubwira n'imbere y'uzakubera umugore umva muko atangiye kwambara imyenda y'ibihumbi 25 ese ni mukene ariko saziba vugisha ukuri umugabo wanjye ndamwizera none se ibyo reka tubiveho karasi tuvugisha ukuri ubu izi ntoki izi ubona ubu yo yafata isuka nka fifi wanjye afata isuka yigiye ibiki yigeze yiga gufata isuka niyo yadutunze niyo yatureze karasira ndakuruta niba utumvisha inama zanjye inzira yabazanye ikabageza ahangaha muhaguruke umumbire mu rugo uraza ibi bintu uyu usura utazi guhinga ibi wazabishobora ngaho ceceka tuzi ubwo nyine ndabibona reka rero urabona ukuntu umugore ugenda gutya ubu reba ukuntu ari kugira mvira ubwo ibyo ayo mafaranga wazayabona mwiriwe kwa bigega mumeze biteye babigega muri mwiriwe meze mutera bigega rero manze mwicara ariko muraza mumagaze hejuru manze mujya mwicara aya mafaranga turayabona amafaranga mumeze mutese turakomeye ahubwo tunyuze hariya ku isambu yawe dusanga hariya tuje gukora akazi umuhungu wa harya umuhungu wandi hano yepfo nzaba ndora oya ariko nta kibazo urutoki rwanjye rwaraye kandi ikintu cyo gihe mushaka akazi murumva mushaka akazi imbaraga zirimo simubizi njyewe ubundi bigega muri uyu murenge baranzi ko nkoresha abakozi neza ku mafaranga afatika kandi sinjya nananwa n'abakozi ibyate n'ibubyizi n'ibyate saa yine ukaba watashye ibyate muri kangahe intambwe nkeya cyane 40 ku kandi 40 kuri 40 saa yine ukaba watashye ariko manze mumbwire murimo neza turimo neza nanjye ndi gucyaza ngiye kujya gushangurura Habimana yampenze rura rutoki rwanjye mfatiranye kuri tuje ngo 500 kazi twumvikane uduhereza ayo umukozi akore reka sasa twumvika tuye mu mafaranga simuzi ko mfite amafaranga yanansagutse ako naye mfite gutera inyoni murabishatse kuvuga ko imbaraga zacu tugahaye oya nese wari wakora umona ntabwo urakora 40 kuri 40 urabona ukuntu isambu yanjye imeze kumva muri harimo ibyate ubundi ni hegitari 8 ariko iyo ngiye gukata nkata ibyate 4 icyate nyinshi mwana gumwe ariko curo umunsi na turayishobora bikubwira tuza mbabwire n'amafaranga ni menshi 40 kuri 40 saa yine ukawatashye ejo bundi wa mwana wa hano hepfo wise amazina ntazi ngo ni rasita simumuzi namukatiye 40 kuri 40 rwose ahita akubita icyate saa 3 aba yatashe mu bwo kwisa amafaranga 200 rwose 200 oya tuza manze mbabwire ayo mafaranga tugura utayakorera ariko hari ku rubyiruko rw'isamuri tuza manze ubu se icyatsi kimwe kira ikindi kiri hari ukubita isuku ukaguru ukagera hango mushaka ngahe nkubaze ubu waharura ugatara ukajya warahora ntiwahera icyatsi kimwe kira ikindi kirari uza amafaranga turakorera 500 bigega rwose kingo nizamubona ko 500 ni make kimwe cya kabiri cy'inoti y'igihumbi kimwe cya kabiri cy'inoti y'igihumbi nimwe turasubufashirijemo byo bigega abandi mutuze gatoya noneho ni 20 mutuze gatoya mfite abakobwa hanjye hano babiri Madara nta kintu ari gukora mfite n'ibindi bisore bibiri binyahirira inka kandi hasigayemo ibyate 3 niyo mpamvu mutarakora 200
toka fifa arabyukiramo mutanabyukiremo na madarina Bigega. gumana amafaranga Bakubwira bigega hoshi mugende bizashira kamureke bishira bijye niba udakora amafaranga 200 madarina azahinga na fifa hako 40 kuri 40 n'amafaranga 500 mwihuta naho ni mukwanjye mugende mwongere muvuze mugeze harahe hako bigega mwumvishe ko ndi umukire mwumva ko mfite amafaranga yo gutera imbere hoshi nzayihingira ari abaginga gusa